Mubitero zigaba hirya no hino mu bihugu inzige zihaguruka ari itsinda rigari rigizwe n'amamiliyoni yazo. Inzige zihangayikishije isi mu minsi ya none aho zerekeje zisandara mu gihiriri cyinshi ntizikoraneho nta na rimwe isekurana n'indi nubwo ziba ziri ku muvuduko udasanzwe. Ubundi utudukoko n'idukoko ki dufite ibanga rikomeye cyane mu igaba ry'ibitero byatwo. Inzige n'ubwoko bw'udukoko duto duto tubarizwa mu muryango w'ibihore twenda kumera nk'utundi dusimba abana bita insenene. Gusa two dufite amaboko n'amaguru afite imbaraga n'umubiri wagutse nk'umusore w'imbirizi wateruye ibyuma. Ku ngano yatwo bigaragara ko umubiri wubakitse bihagije. Iyo tugabye igitero twirara mu mirima tukayimbura imyaka tukangiza n'ibimera bitandukanye tuvuyanga urusobe rw'ibinyabuzima. Aho tugeze dushwanyaguza ibiti tukabikokora tukazinga amabondo tugenda ntiduhaga turakomeza urugendo. Si duhohotera abantu tugenzwa n'ibitero by'inda gusa bigamije kuzuza amabondo yatwo. Kubemera mana ni kiboko Imana ikubitisha umwana w'umuntu kugira ngo yongere ararama amenye ko hejuru y'ubwami bw'isi hari ubundi bwago kubita butagukozeho. Amamiliyari y'inzige ni kimwe mu bifatwa nk'ibitwaro bya kirimbuzi byazengereza umuntu byakugendereye. Ibihugu byinshi byagiye byigamba kuzirya ariko ntacyo bizibwiye kuko inzige z'ingore cyangwa si inzige kazi ziteguye kubyara abakomando benshi bakubuza umudendezo zabishatse. Urugamba rwazo ntirusanzwe. Mu rugamba rwazo icyo zishyize imbere ni ukurira mu mizi ibyo wakagombye kurya cyangwa se kuzarya maze ukisanga wishwe n'inzara. Zishobora gukokora buri kimera cyose mu gihugu zaba zateye maze kigasigara gitabaza. Ese Bibiliya inzige zivugaho iki? Tubungure Bibiliya mu gitabo cy'imigani 30 umurongo wa 27 haravuga ngo inzige ntizigira umwami ariko zitera zigabanyijemo imitwe. Inzige zimuka ziri mu birundo bigizwe n'inzige miliyoni zirenga 80 ku buso bwa kilometero karimwe nyamara ntizishobora kugongana zikoresha irihe banga. Mbere na mbere inzige zifite amaso abiri ashobora kureba mu merekezo hafi ya yose. Ayo maso akorana n'imyakura ifite ubushobozi buhambaye bwo gutahura ibintu biyega. Iyo zibonye ko zigiye kugongana iyo myakura yoherereza ubutumwa vuba na bwangu mu mababa n'amaguru maze uruzige rugahita rugira icyo rukora rudatindiganyije. Ibyo rubikora ku muvuduko kubye gatanu wo guhumbya ku ijisho. Abahanga mu bya science bahereye kuri ayo maso y'inzige n'imyakura yazo bakoze robo. Iyi robo ifite programme ya ordinateur iyifasha kumenya ibintu biri hafi yayo mu gihe igenda no kubihunga ngo itabigonga. Iyo robo cyangwa se iyo ari nyinshi ibyo byose zibikora bitabaye ngombwa ko zifashisha radar zihambaye cyangwa ubundi buryo bukoresha imirasire y'urumuri. Kuri ubu ngubu ubushakashatsi hirya no hino mu bihugu byateye imbere mu Buyapani no muri Leta Zunze Amerika abashakashatsi baho barimo kwifashisha iryo koranabuhanga mu gukora imodoka zigendera ku muvuduko uhambaye ariko zifite uburyo butuma zitahura ko zigiye kugongana n'izindi. Ibyo bikaba byagabanya impanuka mu mihanda hirya no hino. Professor Shigang Hu wigisha muri kaminuza Lincoln yo mu Bwongereza we yaravuze ati nubwo inzige ari udukoko tworoheje hari byinshi dushobora kuzigira. Nta kabuza ngo mugire ikoranabuhanga rizaba rimaze gushyirwa mu mwanya neza ni kimwe mu bintu byitezweho kuzahindura isi cyane cyane mu mpanuka zigenda zibera mu mihanda hirya no hino. Mwakoze cyane kumvira ibanga ry'inzige mu bitero no kudakoranaho. Kora subscribe ukomeze gukurikira ubwiru bwa Bibiliya aha twagarukaga ku budahangarwa bw'inzige Imana yashyize muri utu dukoko duto bituma nubwo tuguruka turi amamiliyari n'amamiliyari tutabasha gusekurana kamwe ku kandi. Ngendisa Noel Kanijabo.